et on était juste deux avec espoir. Ada et moi sales. Tout était si sale que j'avais abrévié mon nom de Salim en S-A-L, donc sale. On est sale. Je veux dire qu'on se fait du mal. Car on n'arrivait pas à écrire. Car on n'arrivait pas à sortir dans ces obstacles. Kugira ngo bitanga ko tubaho tudatwarwa. Tukibesha ko byarangiye tukiyahura. So ladies and gentlemen, turi muri The Choice, ngiye banyita shisha umujyi urashyuha ugashyuha ubundi tukigendera. So impano ngenda nzikoraho hirya no hino, ubundi buriya naba promisinze ko nzajya mbazanira talent mukemera tu. Hano uraza gushyiraho comment kubera ko talent ziba zihari mu Rwanda rwacu n'uburyohe, igihugu cyacu kimeze neza n'abanyarwanda n'uburyohe. So dufite impano zitandukanye. Iyo turi kumwe ndabona yambaye sharia, ariko buriya hari ukuntu ashobora kuba afite impano nziza cyane yo kwandika imivuga, ni poetry babyita ubuvanganzo n'ibindi. Turaza kuba tubimenya, reka tumwakire tumuhe ikaze. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh. Umeze ute Hajati? Ndaho alhamdulillah. Uyibagiwe nyatari nagushaka kwihuta. Ushatse kwihuta. Amasohabo nagushaka kuyafata yose. Reka mfata amasohabo nibyo sawa. Nibyo sawa. Hanyuma ndakubona urakeye, umeze fresh. Urakoze cyane kabisa. Dukomo twawe tumeze neza. Alhamdulillah. Isaha buriya iyo mpuye n'umuntu ufite impano nkunda kumureba cyane, nkamwitaho nyine, nkareba hose urakoze cyane. Kuki wahisemo kwambara gutya tugiye guhura? Kwambara gutya njye niko nsanzwe nambara kubera ko ndi umusiramukazi, nkunda new style yanjye mbere ya byose. Ni ukuvuga ngo style yawe ni gutya kabisa bimeze gutya tu, no kuri stage nuko nguko mba nemereye tu. Okay. Ndaje Bianca. Nunsige bana. Sawa, Bianca yarantize. Kandi ntago yagusiga ariko. Ntago yagusiga, nabonye mwumvikana cyane. Ni inshuti yanjye byataye. Nawe ugira inshuti mu buzima? Ngira inshuti cyane. Nyinshi? Zitari nyinshi ariko inshuti nyene zisobanutse. Navuga ko ziri hafi yanjye cyane. Turi kumwe nande right now, turi muri The Choice, abantu bakumenye kabisa. Muri kumwe na Nina Salim, bakunda kunyita na Nina Sal. Ndo umu poetess, nkora poetry muri French, Swahili n'ikinyarwanda ho gake. French, Swahili n'ikinyarwanda ho gakeya. Aho uri forte cyane ni he? Muri French cyane. En français. En français. Sisi jewe nanye nzaga Faransa gakeya, aho nzajya mbyica uzajya ungarura. Nta kibazo. Uzajya ungarura unanyigisha. Kugira n'undi muntu udukurikiye nonaha akana ashobora kuba atazi, wenda akaba yagafatiraho. Uti ndandika ndumwanditsi. Ndumwanditsi. Watangiye kwandika ryari? Natangiye kwandika nk'ifite imyaka 7. Narandikaga cyane n'ukuri. Narandikaga cyane kuva nkiri muto. Nabyita gute, amarangamutima yanjye yose. Narayandikaga. Ibikuri ku mutima? Byose nyine, byambabaje, byanshimishije, ibyo nabonye nkabyandika. Ndashaka kumenya bimwe mu bintu wenda byakubabaje mu mateka yawe y'ubuzima, uvuga ati iki kintu cyaranshenguye, mbere yuko tujya ku mpano yawe nyiriza. Hari ikintu cambabaje cyane. Icyo ni ikihe sasa mu buzima bwawe? Cyarambabaje cyane. Nta kindi, that's why nyene no mu ma poems yanjye nandika ku rukundo. Narababajwe cyane mu rukundo. Mu rukundo? Wakundanye n'umusore? Nakundanye n'umusore, arambabaza cyane, nzi ko yari afite gahunda, mbe ntashyo. Byagenze gute? Nyene umusore naye narakunze, winaha nyene mu Rwanda, kuva nkiva i Burundi. Turakundana, ariko nyuma yaho nasanze afite umugore. Birambabaza cyane. Wakundanye n'umusore afite umugore utabizi? Ntabizi. Waje kubimenya gute? Nabimenye nyuma yaho cyane. Nyine wabibwiwe n'iki? Nasomye message. Muri telefone? Muri telefone.
ndababara byatari. ubwo se mwabirabivuganye waramwihoreye nsangiza ukuntu byagenze? Twarabivuganye kuko nabyita ko ubundi narakundanaga, ariko uwo musore we ni nkaho navuga ko namukunze cyane, byarambabaje kurusha abandi ese ni kubera icyo ari nyine barumbwire ni iki kintu cyatumye ari ukunda cyane kurusha abandi? nabonaga nyine afite karagiteri zitandukanye, kwereka urukundo, angirira keya cyane, ankunda cyane, nabonaga nyine ko dufitananye future. mwamaranye igihe kingana gute? Twamaranye nta nubwo ari igihe kirekire, 5 mois. mwamaranye 5 mois. Muri 5 mois urukundo ruba rwaturitse rwashyushye cyane kabisa. yigeze gupromisinga akazagushaka? Cyane yarabimbwira akazagushaka. ntago yigeze akubwira ko afite undi muntu bakunda? yanyitaga umugore we. ati madamu wanjye bishushe no kumva uri muri mode kabisa cyane. none se ngaho umbwira basi waje ku message urayifashe urayibonye, ndumva ngize agahinda kubera story urukundo birababaje cyane. ikibazo kibabaza nk'urukundo? ntacyo, nta n'ikindi kibabaza nk'urukundo. wamubwiye iki? narababaye, buri umuntu iyo ababaye cyane ntago avuga. ngiye ku bwanjye ntago navuze. kugira ngo umuntu udukurikiranye basi nahura n'iyo situation azamenye uburyo yitwara. wararize? nararize cyane, njya tu kumuswara. urasenga? ndasenga tu. ubwira ngo iki Imana? mbwira jye n'Imana imfashe bikuvemo. yakuvuyemo? navuga ko kubera poetry no kwandika no gukora nyine byagendaga nyine bituma nkiringa nkira. ugeze umwandikaho? cyane cyane. hari umuvugo wamwanditseho? cyane naramwanditseho cyane. wambabariye ugiye kumpa umuvugo so reka wari ugiye kumbwira ku muvugo wanditse kuri uwo musore wakubabaje. uri mu Gifaransa uri mu Giswahili? uri mu Gifaransa. urawufite mu mutwe cyangwa? ndawufite mu mutwe. Maho gatoya. L'encre, je n'avais que ça pour combattre la frustration d'être la tête envahie de pensées. Je devais me battre. À chacun de tes mots, mon esprit s'abandonne. Oscillation de voix, tout mon être fusionne. ubwo bishatse kuvuga iki? kubera byancitse. binyibutsa ibyabayeho to ntago mbashaka kubisubiza. ariko nta kibazo hano urakomeye. nyuma y'ibibazo ubukomeye. urangije cyangwa ukatiye hagati? ndawukatiye hagati. umvishe emotion zawe? numvishe mise mbitekerezaho. uwo muvugo uri kuvuga iki? uri kuvuga nyine ko ni heartbreak nyine, kuba nyine yarambabaje cyane, kuba nyine yarabrokinze hati yanjye. ariko bwambabariye ugashyiramo akanyabugabo uwo muvugo ko hari umuntu warutangiye gushyira muri modu ukawukubita ukawumanura. nushakurire nta kibazo. iyo umuntu arize wenda nanjye nshobora kumvamo nk'akantu gatuma ndira nanjye nkarira, nta kibazo. kurira nta ribi n'ubuntu. tumanuke. ntago byoroshe ariko. arwane ndashaka kubona amarira yawe Salim. ndashaka kubona amarira yawe. ntago byoroshe. ntago mukwibukije ariko ndashaka kubona amarira yawe. kubera ko urukundo ntago nari nzi ko rushobora kuriza umuntu. ariko shikama urire. L'encre, je n'avais que ça pour combattre la frustration d'être la tête envahie de pensées. Je devais me battre pour survivre et faire accroître des nouvelles pensées positives qui allaient m'apprendre à vivre, survivre, à vaincre les démons de mon passé. J'ai appris à communiquer avec le jour et la nuit par mon écriture si tendre. La nuit était papier,
La nuit était papier et moi, j'étais l'encre. Je voulais que le monde ait plus d'amour, mais il fallait que j'y mette tout mon âme. Parce que pour écrire le mot amour, il fallait beaucoup plus d'encre. On était dans une ronde où tout ce qui se faisait devait être sale. Et on était juste deux avec espoir. Ada et moi sales. Tout était si sale que j'avais abrévié mon nom de Salim en S-A-L, donc sale. On est sale. Je veux dire qu'on se fait du mal. Car on n'arrivait pas à écrire. Car on n'arrivait pas à sortir dans ces obstacles. Kugira ngo bitanga ko tubaho tudatwarwa. Tutibesha ko byarangiye tukiyahura. Enfin, que dire de cette inégalité de l'homme et d'une femme, alors que leur corps s'exclame, leurs âmes s'aiment et se réclament, et n'en dépêche à ceux qui oseront émettre des blâmes. On parle de mariage dans ce monde en larmes, alors oublions le mot peine et changeons toutes nos larmes. Et tant pis si nos émotions nous désarment. Vivons ce mot poétique. J'ai écrit ces mots poétiques juste pour le charme. urakoze cyane numvishemo dukeya ariko utwo nafashe ko numvishemo kwa kuntu ngo nibijuru ngo ryaba urupapuro ukaba ya nyene nkaba nyene encre nyene uriya muti wa bike ya nyomberaga. Ariko se uri urukundo niki? Urukundo kuri jye urukundo narwita urukundo ni ikindi kintu abantu bashobora kuba batazi. Kuri jye urukundo birenze gukundana, birenze relation ariyo yose, birenze na sexualité. Urukundo kuri jye ni nkaho ni ikintu kitagaragara, ni nka sinzi uburyo nakita kubanza rwara gushenguye. So kugira ngo turuveho ikibazo cya nyuma ku rukundo, wenda twigira kuri poetry yawe. Ubonye umudamu ubana uwo mugore tubyite ko ntago yagutwariye umugabo, uwo mugabo ugufitiye umukunzi, wamubwira iki muhuye gutya amaso ku maso? Cyangwa wenda niba ari kureba ino interview wamubwira iki? Niba ari kwireba ndamusaba imbabazi, kuko ni nkaho umugore uriya mu ex wanjye niba ari kundeba musabye imbabazi, kuko ni nkaho yanyangaga cyane. Yumvaga nyene ni na Salim akumva ko wenda ashobora kuba kuzamutwara wenda nk'umugabo, kandi jewe nta nubwo nabaga mbizi nyene ko umugabo we yaramuhishaga, yamufataga nka sister we. Naranabasuraga asanga bari na kumwe. Mbabarira umbwira nk'umunsi umwe wabasuye ugasanga bari kumwe? Nta nubwo ari n'umunsi umwe, ni kenshi cyane abasuraga bari kumwe, ku buryo natekereje ni nka akakubwira se ko uwo bari kumwe ari mushiki we. Nje yambwiraga ngo ni nk'umukuzine we, akambwira ngo ni nk'umukuzine we, baziranye gutyo nyene, ukanabasangana tukanatera stories z'urukundo n'umugabo we wahari. Nabyita ni nko guhemuka bikabije. Niko nabyita barahemuka cyane pe. Sinzi icyo bashakaga, sinzi niba bari kundeba baratangaje. Bibaho reka bibera isomo n'abandi mu rukundo, kuzajya basigaza we espace nkeya kugira ngo utimariramo we wese. None se ubundi gukunda umuntu urabagira inama yo kwirimita? Ni nkaho nagira abantu inama yo kwirimita mu rukundo, kuko
kuko byambayeho ya kuko nanjye kera kuva mbere aba ex banjye bose twakundananye ntago nirimitaga numvaga niba ari ukugukunda nagukunda totality ya ariko nasanze atari byiza ntago ari byiza ntago ari byiza kuko iyo birangiye urababara bihagije reka tuve ku rukundo gato tugaruke kuri kariyeri yawe uti mvuga imivugo uyu mwanya undi muvugo wenda utandukanye n'uwo nguwo nari ngo challenge wateguye n'uwe undi muvuga nyene naba nateguye nkunda no kwandika ku bagore cyane nkunda mama wanjye cyane niba ari kundeba sinzi niba ari azayireba the choice tugera kuri sa ubu ngubu ni nk'imyaka 2 atuye Canada tutari kumwe so niba ari kundeba ndamukunda cyane so njya nandika noneho imivugo ku bagore mu muvugo y'abagore iki ya Stop, je dis stopper. Violence à l'astre sur terre, car une femme porteuse et admirable et sincère, elle qui m'a mis au monde moi et a fait naître tout le monde entier, elle, femme qui contient tout ne contient qu'elle. Elle est la source de chaque bonne chose au monde. Elle formule le monde vie. En elle sort du bon lait. Est-ce que ça, c'est pas divin? Son lait t'a fait grandir et maintenant tu la frappes, tu l'anéantis, tu veux vraiment qu'elle craque? Elle possède des mots d'affection qui marquent la vie humaine. Elle a une berceuse d'eau comparable à rien. Elle est tout ce que l'homme appelle un atteint. Merci. Ndumvishemo duke aho ushatse kuvuga iki wenda kugira ngo ujye utubwira umuvugo utunasobanurira abakeya batabashe nyene aho stop navugaga nyene stop nyene mu nabyita gute nyene gustopa mu kinyarwanda ya hagarika hagarika ihohoterwa ku bagore abagore nibo batureze abagore nibo byose nyene nibo twasembodiza no ku jambo nyene life vie ya okay so urakoze cyane hanyuma wenda tugiranye igihe cyiza tugiranye ibihe byiza n'icyo usaba abantu noneho kubijyanye n'umwuga wawe ariko ubundi poetry yakiza umuntu yatunga umuntu poetry yakiza umuntu ariko nyene ina mu Rwanda ntago navuga mu Rwanda gusa ni Burundi kuko je naje mva i Burundi ya nageze na kuva 2016 ariko nyene ndebye aho poetry imaze kugera mu bwoko bwa slam iyi poetry dukora na instrumental n'ibiki ntago iragera ku rwego aba poet twifuza ya ntago iragera aho twifuza ubusanga nyene aba poet banakora nka acting banandika ibintu by'amafilme kugira ngo bibateze imbere bizacama ariko inshallah nyuma yo gutandukana n'uwo mutipe ufite izengamba ntarakuvamo ndabibona ntaramvamo ndabibona karacyari ahubwo mfite ubwoba ko uzaca inyuma umudamu ubibona gute kubera ko ugifitemo emotion ntabwo uzaca inyuma umugore we oya ntago nabikora umutipe agarutse akakubwira ati Salim narahemutse mbabarira nciye bugufi wakongera ukamukunda nta kintu navugana n'ubwo ubusiramu nyene bwemerera abagabo abagore benshi ariko geyo ari umutipe ufite umugore nta kintu cy'urukundo twavugana ubu ngubu nta kintu nubaha ikintu umugore mba numva nyene agire tranquillité agire nyene ituze muri we kuri kwimana so urakoze cyane reka tugushimire tuzongera tugutumire wenda shiraho comment wowe aho ngaho utubwire Salim mukomeze kubera ko afite igisebe cy'urukundo ariko kizuma tu ya kizuma inshallah sawa thank you